Wanjye. Aha hantu ni heza. Ahantu ni heza cyane. Umuti wanjye Mustafa wahabonye? Ntiwaruga umbwira ngo nzakugeze iwanyu? Ndabyishimiye cyane. Dore ngaho. Ndahabona cyane. Genda umukire, njye mbabwira ngo njye mfite amafaranga mfite naho nureba nk'izi ntebe naziguze miliyari. Ariko nibyo. Hari umuntu wabihakana. Kuko njye narazimutwaje nzigeza ku muhanda. Ahita azizamura. Waje uzikoreye ku mutwe. N'umutwe rwose. N'umutwe. Noneho rero Mustafa uremeye? Ndemeye cyane cyane rwose. Imba wemeye ntuzongere kunsuzugura wa mwana we. Ahubwo mukenera n'amafaranga. Mujye muza mbaha amafaranga nta n'inyungu. Kandi munayishyura igihe mushakiye. Aho niho. Ubundi hano yewe nk'ibiryo bintuzi. Oya ndabyemeye kabisa. Irira inkoko gusa. Zongeye. Oya. Iyi nkoko 3 mu cyumweru. Nkarya ibiro 3 by'isamaki. Iyo icyumweru gishize kuwa mbere kwa kabiri inkoko, kuwa gatatu kwa kane kwa gatandatu isamaki, ku cyumweru nirwa nkwishyushye. Niyo mpamvu urimo urabira amavuta y'isamaki. Ubanze n'inkoko. Uzi ko ari byo. Ariko izi nkoko ziba zifite n'ibinure byinshi. Ariko ujya urya dendo. Oya. Dendo nyine irya kabiri mu mwaka. Okay. Ariko urya dendo ntabwo warya ngo. Ujya urya udukoko. Ariko ni nabyo. Ubundi abo bosi nkamwe beza mukwiye kurya kugira ngo mubone uko muduha akazi. N'Imana yambwiye ko ninjye no mu ijuru nzajya njya. Oya rwose uzaribyiganira. Umva. Njye nta cyaha nkora. Ijuru nzarya. Kandi Imana yanyandikiye inkoko isamaki ishyushye. Ubwo n'Imana yabikwandikiye koko? Niyo rwose. Kuko atariyo naba ndi umunyabyaha. Usengera he? Nsengera muri ADEPR. Sha nanjye ndahita mbawe. Itorero ryanjye sha. Urumva gaso? Nawe Mustafa, nawe nushaka ukizwe, nawe Imana ipangire icyo kurya. Ariko se boss, reka ngusaba akantu kamwe. Ahantu ni heza. Nta kuntu wamvana muri kariya kazi nkukorera kuko kwikorera imizigo. Ndukangura nk'akagare nkajya ngutwara igare nari mufite dore ko ufite n'amafaranga. Imodoka ukanyigisha perime noneho nkazajya ngutwara. Ikintu Mustafa itonde, ikintu njya gukorera uno mwana. Ngiye kubanza gushakira ishuri ry'amategeko y'umuhanda. Numara gutsinda. Urumva? Shaka ukuntu ukorera kategori B. Numara kuyibona. Uborera agaherigisi. Yewe data we. Ujye utwara ibintu byanjye ubizane ubundi wegera abandi basore mu gakinjiro cyangwa abandi basaza. Ikindi. Mustafa, karame ndashaka gushakira kumba hariya mu gikari. Ariko mana uzajya ubamo nta wishyura. Kentia. Kentia. Kenti. Karame mama. Niko kuva njyana ndi nyoko. Aho nyakwa musize naguhaze. None se kwa mwise mama ni ikibazo? Ni ikibazo nyine. Nje ntago ndi nyoko n'undi munsi. Mba numva nta kibazo kirimo. Ese igihe wahereye utera ipantaro imwe n'ubu nturayirangiza? Se mama ujya mbitere nabi hanyuma uze kumpuka. Ese Jujari? Ntabwo mbizi, yahoze ari gukinira hariya hanze. Umva, tera vuba vuba ugende ucane imbabura uteke umwana wanjye arye. Nta kibazo, kangire vuba vuba nzajye kubikora. Kandi ugire vuba vuba ku buryo mwumye rimwe mbona ameza ateguye hariya. Gira vuba se. Nta kibazo. Ugire vuba vuba ngiye kubikora. Yo, Jojo, waje be? Ntakumanane nakubuze. Kumana. Yowe, mwasura bingu. Mabite Ni byiza. Sha nyine hari abashuti banjye bari baje kunsura n'ubwo twari turi kumwe ariko nyine mvuye kubaherekeza. Cyane nakumbuye rwose. Ma, ariko mfite ikibazo. Kuva nazanga naje n'abashuti banjye bagiye batariye nta kintu bakojeje mu kanwa. Urumva batabanshishemo ijisho. None se ubundi wa mukobwa se ari hehe? Ese ubundi ariye ko ntari kumva ngiye nukanamumbwire buriya. Baje arabareba gusa kugira ngo agende agende icyo abatunganyiriza ahubwo arakomeza arirebera gusa. Mama umuhamagara mubaze ibyo barimo. Ketia! Ketia! Karame mama. Vayo hano. Niko ibiryo n'ubu ntibirashya. Igiye gushya. Abashitsi baza gusura umwana wanjye bakagenda batereye kubera iki? Uru rugo tubuze iki? Ariko bahise bihuta. Bahise bataha bihuse igihe wabereye aha ngaha ntabwo wimagine ko abashitsi baje ngo uteke. Nta kundi ma, nta kundi yavuga. None tegura ameza. Yego. Akoma. Ibintu ubona muri uru rugo kuko ubona bizashoboka. Sinzi. Kuva yaza nsigaye meze nk'umusazi. Ibintu byose byarumva mbese byarahindutse. Oya tugomba kubyigaho kandi nzakubwira igisubizo cy'ikintu tugomba gukora. Yego ntugire ikibazo. Yego. Ma, mfite ikibazo. Mbwira mwana wanjye ndakumva. Ma nyine inzara zanjye zirasa nabi kandi ngiye kujya muri salo. Ikindi imyenda yanjye nayo yaragize nyine yabaye mikiyama kubera nyine ari abashuti banjye baza bakitegura bakaza nyine nta myenda bazanye nkabatiza none bayingarurire. None ubwo ma urumva bizagenda gute kandi n'inkweto zanjye nazo ntazo mfite nkeneye izindi. Ubwo biragombera amafaranga angahe? Shaba mva abaye menshi byaba nka 200. 200,000? Okay. Papa wawe naza ndaza kuyamwaka kandi ntabwo uri burare utayabonye. Mama nanjye hari ikintu nashakaga kukubwira. Nawe vumva umbwira. Nanjye ipantaro yanjye yaracitse nari gushaka ipantaro. Ubwo nawe uri gushaka kwambara amapantaro. Wakambaye se bya biguti yanjye mbona wo mu cyaro bambara. Ako ntikwibukije hari umwana aransetsa mu buzima afite ubutesi. Ntikwibukije imyenda ndavuga imyenda nawe ukazana imyenda. Benenzi ko ndibimubwire. Kuva ryari se ubwo ndi nyoko? Nujya ukenera kungezaho ikibazo ukigeza kuri so. Niwumva ukeneye guteta uzasange nyoko uzahambire utwaye twose wumva turi hano uzungu ugende. Uri kumva? Mama umbabarire cyane sinari nzi ko umfata nk'umwana utari uwawe. Nagufataga nka mama wanjye kandi umwana wese ni nk'undi. Barata Jojo. Mareba yazanye isura imwe yonyine sitorera kuki. Genda uzane amasahani n'ibibushi. Njya mbivuga uyu umva ameze nk'igikimu sinzi ukuntu ameze yaranyobeye ingahe. Ese mabuja bimeze bite? Umva ndashaka kuguha akazi. Akazi. Kandi kari special. Nge ndi tayari. Ndashaka karaka. Umva mujya kukaruha hehe muri Nyabarongo. Kandi wanyeretse cyagiye. Ngo wabyumvishe uyu munsi ni akazi. Nareka abakobwa tugomba kukarangiza. Abana abantu bashobora akazi buriya. Oya muko. Ndamwizeye. Nugira ikibazo twe dukuraho. Usanga gukorera? We uvuga ngo ndamwizeye. Twe dukuraho turahanagura. Ibyo muzabikora neza nta n'ikimenyetso na kimwe kizasigara. Ahubwo se gutya bimeze bite? Amafaranga yo nugize ikibazo arahari. Uri kubyumva neza? Urakora akazi uzungirana akazi karangiye namuhereza inoti. Nyine urabizi cyagiye wari waduhaye makeya ubwo nkeneye andi tuhanze dukora akazi nyine. Urabizi tuba dukeneye n'ibikoresho. Ukeneye nkangahe? Nkeneye nka senkani. Nese ubundi mwari mwaramuciye angahe? Twaramuciye iry'itanu. Tuzahita tubirangiza. Yari yaduhaye andi senkani, ubu ngubwo naduha senkani araba asigayemo andi senkani. Twe tuzaza kuyafata aho yandi akazi kararangiye. Senkani se? 25 yaba ari make. Twe urabizi rero waduhaye senkani bwa mbere turanatangira ikiraka. Twegura dukubita andi senkani asigaremo andi uzayaduha twarangije ikiraka. Sibyo mwana? Cyane hari biki. Okay, nayo kwisayidira ndaje murebere. Wowe uze kumvugisha kuri telefone uze kuyasunika kuri yana uze kuyakorera. Nta kibazo. We turaza kubikora. Nizere ko uyu mumera ataradukinisha. Oya, uyu nguyu ni umuntu wanjye ndabizi. Sawa. Kandi namwe nimukora akazi nabi ubwo nyine mwikoce. Azasiga ntabwo tuzayabaha. Oya. Papa, njyewe rwose ndumva narambiwe hano. Iyo uhari amfata neza, kandi waba udahari akanyuhagiza akamfata nabi, nanamusaba n'ikintu akambwira ngo nyoko wawe wamusize ntuhazi ngo wazagiye akabiguha. Njye rero rwose mba numva byandambiye, njye nshaka kwitahira. Uranyumvira gaso? Numva ari ikibazo. Ibi bintu niba ashobora gusigara bikaba ibibazo udahari, birasaba yuko uko utashye uzajya umuganiriza ukumva ikibazo afite, kuko ushobora gushiduka nyina wundi aba ari nyina wundi washiduka yanamuroza akamwica. Akakubwira gaso, njye nkushaka n'umugore nawe ubwiye ko ufite umwana nkunda kandi nyubaha mu izina ry'Imana. Njye sindica n'urukwavu n'inkoko ni amaraso aba ava mu biganza, sindica umuntu. Ariko byaramutse nyiciye umwana, sharika nkubwire namukorera umuti kandi wawubona. None se wabanje ukaganira nawe wakumva umwana, uko ubona uyu mwana nakuze ejo hazaba haza abasore kumusura usange bibaye ikibazo. Wabanje ukaganiriza umwana, wakumva bitari ngombwa ushaka nawe mu rwego rwo kugira ngo ubone amahoro mu rugo ukamukura mu rugo ukamushyira nyina niba hari umugore nk'uwo. Sheri waje urabona ari kumwe n'umukobwa wawe. Meze ute se? Sawa. Nakuzaniye umushitsi. Muraho neza. Mumeze mutese? Tumeze neza. N'umwana? Nawe yarambwira ko nta kibazo da. Uramukunda cyane ngo niyo naba mpari naba ntahari ngo umufata neza cyane. Ariko nukuri nicyo kintu gikwiriye Sheri. Urabona uno mwana akeneye uburere, akeneye kugira ngo nyine abone ko uri umubyeyi, kandi ajya ambwira ko mukunda cyane. Naho mujye muguma mukundane, mukundane kuko umwana burya ni nkundi. Nta kibazo, umwana ni nkundi, mufata nkuko mfata Jojo wanjye, nta kibazo. Onde batishimye. Abana saba iyo bageze muri iyi myaka banabuze agasara gutekera. Abafite yeri ibindi byose bishimye. Yego. Arishimye. Iwe. Umva bose. Ewe, umva nkubwire. Umukobwa wawe muye n'abana barushimutse bamushimuse yewe. Bamushimuta bamujyana hese? Nyine bari bamuhetse mapyisi asa n'uwapfuye. Yari yapfuye se cyari muzima? Tabaradure aramukabane. Yapfuye. Yapfuye, yari yapfuye. Yabawe. Mvaniramo. Yari yapfuye. Nese kukuyama imyenda ku buretse. Yari yapfuye. Yari yapfuye kugiye se. Kano ka baby kugira kazanapfira hano neza tugomba, ariko se ntabwo twakareka ngo kagenderaho, sibyo? Mera neza. Mumbabarire we. Mumbabarire. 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 Mumbabarire ko. Mumbabarire we. Mumbabarire we. Mumbabarire we. Mumbabarire we. Mumbabarire. Mumbabarire ko. Mumbabarire. Yewe. Ayiwe. Humura, humura. Ayiwe. Ni papa wawe. Ayiwe. Papa. Humura nahageze. Ziriya mbwa zari zikwishe we. Vakasi. Ibana burya ngo ibijya gucika ngo bica amarenga. Jye Gasongo nkubwire nk'inshuti yanjye, maze igihe numva amagambo avugwa muri urugo rwanjye hejuru y'uriya mugore ukuntu antotereza umwana, ibintu yari yankorera antotereza umwana birababaje kandi ni ibintu ntashobora kwihanganira pe. Ni ikibazo ariko. Niyo mpamvu nifuza kugera ku Gasongo. Buriya mu Kirundi baravuga ngo umubanyi ni wo muryango, burya umuvandimwe ni wo muryango. Niko biba binameze ariko. Gasongo, nkora iki? Rero reka nkubwire, buriya kuba umugabo ni ukwihangana, sibyo? Ndetse no gufata icyemezo. Utabashije kwihanganira amafuti y'abagore bagira menshi. Ariko se waba warigeze ubaganiriza bombi ngo wumve ikibazo cyaba kiri hagati yabo? Gasongo, ibyo narabikoze, mbabarira winjyana mwisubiza mu byahise. Mbwira icyemezo nafata gusa hagati yanjye n'umugore wanjye. Uziyama mama Jojo niyanga nyine. Baniyanga bisaba bya. No kumwiyama mwiyamye igihe. Umugore birashoboka ko atoroshye. Reka mpamagare. Mama Jojo. Mama Jojo. Karame sheri. Ngwino hano. Naje. Twaje nyine. Ko numva utishimye. Uno mugore ngo ntutereze umwana agakubita akagera gute, n'abasohotse ngiye agahita akubita umwana wanjye akamutesha umutwe. Sheri barabeshya. Ça m'étonne fort vraiment. Barambeshyera. Uriya mwana wawe ni umwana unyubaha, ni umwana ntuma kumva, ni umwana mbwira kumva. Uriya mwana nta Siba. Sheri ni ukuri mbabara, nta umva abo bantu barabeshya, ni abantu bashaka kudusenyera, babona twikundane bakashaka kudusenyera. Uriya mwana wanjye namuzanye yishima agira ibyishimo, ariko uyu munsi wa none ndaza amarira agatonyaga nta n'ikintu arambwira. Sheri mbabara, ni ukuri abo bantu barabeshya. Rero mama Jojo, njyewe koko nk'uko bivuze, hari umuntu twahuye nawe nari ndi kugendana n'uyu musaza. Arangije araduhagarika, aramubaza ati uyu muntu ni inshuti yawe? Ndaramubwira ati ni inshuti yanjye. Aramubwira ati reka nkuganirize ibya mama Jojo. Ati burya uyu iyo umaze kuva mu rugo ko mama Jojo ahindukira agafata kete akamukubita inkonji mu mutwe, akamukubita ibintu, akamucunaguza, akamwita, akanamubwira ko atari nyina. Mama Jojo ibyo bintu aramutse ubikoze nk'umubyeyi wawe, uri umubyeyi gito. Buriya wowe ihane nutihane imbuto ihane ntabwo uruta abana nabyaye. Ngiye Jojo ndangiye kete ndamwemera. Nuko bimeze. Urumva? Kandi mwemera nkuko nemera Jojo wanjye. Urumva? Bose mbafata kimwe, abana bose ni bamwe. Papa, uzi ibintu byambayeho? Nari ndi kugenda mu muhanda, ngiye kubona mbona abantu b'abasore baraje baba baramfashe, babarangiritse amaguru n'amaboko, bahita bamfuka n'igitambaro baranjyana banjugunya nanjye ahantu ntanazi. Burya rero njye hari umwana waje arabimbwira ati muhena wa mukobwa wawe abamushimuse bamujyanye ngo yenda gupfa. Nahise niruka nkafata igare ryanjye, ndiruka umuryango usase nk'inshuro ebyiri, ngize ngo ndahita hariya mu ishyamba, ngiye kumva numva induru ziravuga, nyabutse mbona narabakubise, iyo mbafata narabakubise ku buryo nta n'umwe wagiye adacumbagira. Nuko nibwo nahise nza mukore ibyo bagwambirije byose, ngize Imana mbona uracyari muzima. Bari bari kunshota imigeri myinshi cyane, banzamura n'ikanzu. Mana yanjye, ngiye kumva numva umuntu ahise ntabara, nibwo nagiye kubona mbona ni wowe. Njye nari narakaye, nta na kimwe cyagomba, ahubwo iyo mbafata ntabafata neza uyu munsi wa none ntabwo baba bakibarirwa mu isi y'abazima. Mwana wanjye rero, burya ibyanze biba byanze. Ndakubwiye ngo akagambane ko kugira ngo wicwe ruriya rupfu aho gaturuka agiye maze kuhamenya. Ndahazi nuriya mukaso. Kuko nagerageje igiye kumwumvisha ko mugomba kubana, akakubaha ukamwubaha, yanze kunyurwa arakugambanira, niho kujya kukwica ruriya rupfu. Ariko jye naritanze ndagutabara. Ukuntu namwubahaga yarangiza akangambanira kariya kageni. Ariko noneho igisigaye wowe emera utuze wibere hano kwa nyoko, burya mukaso ntaba ari nyoko koko. Gusa ntuzancikeho, uzajya usura mpari tuganire, nzagufashiriza hano ibyo ushaka byose, ariko uriya mugore mureke. Nta kibazo, njye ndigumirana na mama.